Aline yari umwana w'ikinege, umukobwa umwe rukumbi ababyeyi be bari barabyaye. Kuva akiri muto Aline yakundwaga cyane n'ababyeyi be, se yamwitagaho nk'ijisho rye, nyina akamurebaho mu rukundo rwinshi. Gusa iby'isi bihora bizenguruka, ubuzima bwaje guhinduka vuba cyane kuri we. Aline afite imyaka 4 gusa, nyina yararwaye cyane indwara y'amayobera maze aza kwitaba Imana. Uwo munsi ubuzima bwa Aline ni nabwo bwahindutse burundu. Yari akiri muto cyane ku buryo atari anasobanukiwe neza icyo urupfu ari cyo, ariko yabonaga ko umunsi ku wundi urukundo rwo mu rugo rugenda rugabanuka. Nyuma y'igihe gito se wa Aline yashatse undi mugore kugira ngo amufashe kurera uwo mwana. Uwo mugore niwe wabaye mukase wa Aline. Mu ntangiriro byasaga nk'aho ibintu bizagenda neza, ariko uko iminsi yagendaga ishira mukase yatangiye kugaragaza indi sura. Aline akiri umwana muto cyane, mukase yatangiye kumukoresha imirimo irenze ubushobozi bwe. Yamukanguraga kare cyane mu gitondo, akamutegeka kuvoma amazi menshi, gukubura mu rugo, akabivanga no kwahirira inka bari bafite, ndetse akabirenzaho no koza ibikoresho byose byo mu rugo, ndetse no guteka nubwo yari akiri muto. Iyo Aline yabaga atabikoze neza, mukase yaramukubitaga cyangwa akamutuka amagambo amubabariza umutima, ndetse anamwibutsa kenshi ko atari nyina. Se wa Aline yabaga ari ku kazi kenshi, ku buryo atamenyaga neza imibabaro umwana we ari kunyuramo. Iyo Aline yageragezaga kumubwira, mukase yabaga yamubwiye mbere ngo ni umwana w'umunebwe kandi utumvira. Ubuzima bwari buri kurushaho kugenda bumukomerera. Aline yageragezaga ibishoboka byose akabasha kugera ku ishuri akajya kwiga, cyane ko ku ishuri ho ariho honyine yabashaga kubona amahoro, ndetse abarezi be bamubonagamo icyizere, bakamubonamo ubwenge. Benshi bavugaga bati uyu mwana aramutse abonye amahirwe yakwiga cyane, amashuri akayarangiza, yavamo umuntu ukomeye kuko ni umunyabwenge. Ariko rero ayo mahirwe ntiyaje. Aline ageze mu mwaka wa nyuma wa primaire, se yararwaye bikomeye, arwara kanseri yo ku bwonko. Nta gihe kinini cyashize nawe aza kwitaba Imana. Uwo munsi Aline yumvise isi imwituyeho wese, cyane ko yari asigaye mu rugo rw'umuntu utamukunda. Nyuma y'urupfu rwa se, mukase yahise ahinduka kurushaho. Ntibyamushimishaga na gato kurera umwana utari uwe. Umunsi umwe yamubwiye amagambo atazibagirwa mu buzima bwe. Yaramubwiye ngo nta mafaranga mfite yo kukurera cyangwa kugushyira mu ishuri ngo ukomeze kwiga. Uhereye uyu munsi urangije amashuri yawe, niba utemera ibyo nkubwiye usanga iyo iso na nyoko iyo bari bakwishyurire. Mu by'ukuri ayo magambo yashinyaguriraga Aline mu buryo buteye ubwoba. Aline yararize cyane, yari azi ko amashuri ariyo mahirwe yonyine afite, ariko nta muntu wo kumurenganura yari agifite, kuko nta n'umuntu wo mu muryango we yari yakamenye, kuko bari baravuye mu ntara ababyeyi be bavukiyemo bajya mu yindi ntara. Ababyeyi be rero bagiye umwana atarabimenya. Ubuzima bwe bwahise buhinduka, abo gukora imirimo yo mu rugo gusa, bamuhindura umukozi cyangwa se umucakara. Yakoraga kuva mu gitondo kugeza nijoro. Nyuma y'imyaka mike y'akarengane n'imirimo y'agahato, mukase yaje gufata icyemezo kibi kurushaho. Umunsi umwe barashyamiranye, mukase ararakara cyane, amubwira amagambo akaze. Aramubwira ngo va hano mu rugo rwanjye, nta kintu na kimwe ukimariye. Aline yaratunguwe cyane,
yagerageje gusaba imbabazi ararira ariko ntacyo byari bikivuze. Mukase yaramwirukanye mu rugo. Uwo munsi Aline yavuye iwabo nta mafaranga, nta nshuti, nta hantu ho kujya. Yatangiye kubaho nk'inzererezi mu muhanda ku myaka ye 15. Iminsi yaragiye irashira, inzara n'ubukene bitangira kumusunikira mu buzima atigeze atekereza n'umunsi n'umwe. Nyuma y'igihe Aline yaje guhura n'abandi bakobwa b'inzererezi bamugira inama ikomeye. Iyo nama nta yindi, bamubwiraga ko hari uburyo bworoshye bwo kubona amafaranga, ariko ubwo buryo bushya ntibwari bwiza kuko bamubwiraga ko ari ugushaka abagabo kandi ko bishyura amafaranga. Mu mutima we yarabyanze kuko yari azi ko ari bibi. Yari azi ko nyina yigeze kuba ariho atari kubyemera, ariko inzara, ubukene n'ubwigunge bwuzuye agahinda byaje kumunesha. Bukeye bwaho nijoro, nyuma yo kumara umunsi wose nta kintu arya, yemeye gukurikira abo bakobwa. Ubwo nibwo ubuzima bwe bwinjiye mu mwijima. Kuva ubwo atangira kujya gutega nk'abandi. Aline wa mwana wahoze ashimwa n'abarezi ndetse ahora ashimwa na buri wese, yahindutse umukobwa uzenguruka nijoro ashaka abakiriya. Yatangiye kujya mu tubari, agahura n'abagabo batandukanye, bamwe bamubwira amagambo meza ariko bagamije kumukoresha gusa. Bamwe baranamukubitaga nyuma yo kumukoresha ibyo babaga bamushakaho, abandi bakamwambura amafaranga babaga basezeranye. Ariko nubwo yabaga aseka mu maso yabo, umutima we wari wuzuye intimba n'isoni. Ijoro rimwe yicaye wenyine nyuma y'akabari arira bucece, yibaza ati ese ubuzima bwanjye buzahora gutya? Ese nta munsi nzongera kumva ko ndi umuntu w'agaciro? Yaratangiye kwanga ubuzima bwe. Ariko muri ibyo byose nta wari uzi ko amahirwe atunguranye yari hafi kuza mu buzima bwe, kuko uwo munsi hari umugabo wamwegereye. Ubwo yari ageze ku muhanda, yari umukiriya nk'abandi bose, kuko niko Aline yabitekereje. Yumvaga ko ari nk'abandi bose basanzwe baza kumusaba gusambana. Umugabo yaramubajije atuje ati ufite imyaka ingahe? Umukobwa yaratunguye cyane. Nta muntu wari warigeze amubaza icyo kibazo amwubashye gutyo. Aline yamusubije yitonze ati mfite imyaka 19. Umugabo amureba mu maso igihe kinini, hasa n'uwibaza byinshi, maze aramubwira ngo ngwino tujyane tuvugane. Mu mutima umukobwa yaratekereje ati uyu nawe ni nk'abandi, ashaka ngo tugende dusambane. Ariko mu by'ukuri ntiyari azi ko uyu mugabo aje guhindura amateka y'ubuzima bwe. Bakomeje kugenda bucece mu muhanda utuje. Inyuma gato umugabo aramubwira ati ntabwo nagukurikiye kubera ibyo ukora, nagukurikiye kuko nabonye ubabaye. Ayo magambo yaratunguranye cyane mu matwi y'uwo mukobwa. Yari ubwa mbere umuntu amubonye nk'umuntu ubabaye, aho kumubona nk'igikoresho cyo kwishimisha. Umukobwa amarira ahita amurenga, atangira kumanuka ku maso ye. Aravuga ati nta wundi muntu wigeze ubona ububabare bwanjye. Abantu bose babona gusa ibyo nkora, kuki wowe umbonye gutyo ukamenya ko mbabaye? Umugabo aramwitegereza maze amubwira amagambo ashaka guhindura ubuzima bwe burundu. Aramubwira ati niba wabyemera, ndashaka kugufasha ukava muri ubu buzima. Uwo mukobwa yumvise umutima we ugiyemo gushidikanya hagati y'icyizere n'ubwoba. Ntiyari azi niba koko uwo mugabo ari uwo kwizerwa cyangwa niba ari undi ushaka kumubabaza. Ariko icyo atari azi ni uko urugendo rushya rwari rugiye gutangira.
Nyuma y'uko uwo mugabo abwiye wa mukobwa amagambo atari asanzwe yumva, ni koko umutima we wuzuyemo urujijo, yaribazaga ati ese koko hari umuntu wankura muri ubu buzima cyangwa ni amayeri nk'ay'abandi? Ariko muri uwo mugabo hari ituze n'ukuri byatumaga amagambo ye yumvikana atandukanye n'ay'abandi bagabo bose yari yarahuye nabo. Barakomeje bagenda baganira bucece, bagera ahantu baricara, umugabo amubwira atuje ati ndashaka kumbwira ukuri, n'iki cyakugejeje muri ubu buzima bw'uburaya? Uwo mukobwa yaratuje akanya gato, amarira atangira gutemba, amarira menshi rwose atagira uko angana. Nta muntu n'umwe Aline yari yarigeze abwira amateka ye yose, ariko uwo mwanya yahise atangira kumubwira byose. Yamubwiye uko nyina yapfuye akiri muto, yamubwiye uko mukazi yamukoreshaga imirimo ikomeye ndetse y'agahato, yamubwiye uko ise yapfuye akiri mu ishuri maze mukase akamwirukana mu rugo, yamubwiye uko yagiye kuba mu muhanda, uko inzara yamunanije bikarangira yinjiye mu mwuga w'uburaya. Igihe yarangizaga kuvuga yari arimo arira cyane, yatekerezaga ko uwo mugabo aramuseka cyangwa akamucira urubanza, ariko siko byagenze. Uwo mugabo yamuhaye agatambaro aramubwira ati ntabwo uri umuntu mubi, ahubwo uri umuntu wagize ubuzima bukakaye. Ayo magambo yakoze ku mutima we cyane. Umugabo akomeza kumubwira ati niba wemera ndashaka kugufasha, ndagufasha kureka ubu buzima wongere utangire ubundi bushya. Umukobwa aramureba atunguwe, aramubaza ati ariko se kuki umfasha? Ntunzi, kuki uri kumfasha? Umugabo aramusekera gato, aramubwira ati kuko nanjye nkiri muto nagize umuntu wamfashije nkiri mu bibazo bikomeye, none rero nifuza nanjye gufasha undi. Ayo magambo yamuhaye icyizere gishya. Muri iryo joro uwo mugabo yamujyanye mu icumbi rituje kugira ngo aruhuke neza, ariko ntiyari afite umugambi wo gusambana nawe nk'uko abandi bagabo babigenzaga. Yaramubwiye ati uyu munsi uruhuke gusa, ejo tuzatekereza uko ubuzima bwawe bushya butangira. Uwo mukobwa yaraye maso igihe kinini atekereza ayo magambo uwo mugabo yamubwiye, yumva ntabwo ari ibintu bisanzwe, kuko bwari ubwa mbere mu myaka myinshi aryamye atumva ubwoba cyangwa se ngo agire isoni zijyanye n'ubusambanyi. Bukeye bwaho uwo mugabo yamujyanye aho yakoraga, yamufashije kubona aho aba ndetse amufasha kubona akazi gato ko gutangira ubuzima bushya. Byari bitamworoheye, hari igihe abantu bamusekaga kubera amateka ye, hari n'igihe yibukaga ubuzima bwe bwa mbere akumva ashaka gusubira inyuma, ariko uwo mugabo ntiyigeze amutererana, yamugiraga inama buri munsi, akamubwira ati nturebe aho wavuye, reba aho uri kujya. Uko iminsi yagiye ishira, uwo mukobwa yatangiye guhinduka cyane, yisubijemo icyizere, atangira no kwizera ko ubuzima bushobora kongera kuba bwiza rwose. Nyuma y'igihe kirekire bakorana kandi baganira, baje kugirana ubucuti. Urukundo rwatangiye kuvuka buhoro buhoro hagati yabo. Si urukundo rushingiye ku marangamutima gusa, rwari urukundo rushingiye ku kubana, gufashanya. Umunsi umwe uwo mugabo yamufashe ukuboko amusaba ko basohokana bagasangira agakofi, nuko aritegura. Mu masaha y'umugoroba bahurira aho bari bateguye bagasangira, nuko haciyemo akanya umugabo amusaba guhaguruka, arangije amufata ibiganza aramubwira ati sinagufashije gusa nk'umuntu uri mu bibazo, nagufashije kuko umutima wanjye wari wamaze kugukunda. Uwo mukobwa amarira y'ibyishimo atangira kumanuka, ndetse yari azi neza ko ubuzima bwe bwari bwahindutse burundu.
Nyuma y'igihe rero batangiye urugendo rw'urukundo hagati yabo, nuko baza gushaka baba umugabo n'umugore, baje kubaka ubuzima bwiza bubakiye ku rukundo n'icyubahiro. Uwo mukobwa wigeze kuba inzererezi ku muhanda, wigeze kwiheba akumva nta gaciro agifite, yaje kuba umugore wubahwa kandi wishimira ubuzima bwe, nuko arabyara, ari inshuti, yubaka umuryango mugari, ndetse buri wese akamukundira ubumuntu n'ubugwaneza yagiraga. Amaherezo mukase yaje kumenya ko yashatse, yifuza kuba yaza kumusaba imbabazi, ariko ntabwo yabashije kuza kumugeraho kuko yari yaramaze kurira rutemikirere, yaragiye. Yamwoherereje urwandiko rumusaba imbabazi rw'ibyo yamukoreye, nuko nawe aramusubiza amubwira ko yamubabariye. Isomo ry'iyi nkuru: ubuzima bushobora kugukubita hasi cyane ndetse ukabona ibyawe byose byararangiye, ariko burya ntibivuze ko iherezo ryawe ari aho ugeze cyangwa se ari aho uri uyu munsi. Hari igihe umuntu umwe gusa ashobora kuza mu buzima bwawe akaguha icyizere cy'ubuzima gishya, akagufata akaboko ndetse akongera akagufasha kwiyubaka. Kandi rimwe na rimwe urukundo nyarwo ni urukura umuntu mu mwijima rukamujyana mu mucyo. Mwakoze kubana nanjye tugafatanya kumva iyi nkuru. Niba utarakora subscribe, koraho ukore subscribe, kore share na like, utange igitekerezo cyawe muri comment, dukomeze tubane no mu zindi nkuru. Imana iguhe umugisha.